dushima Imana cyane ko bize umugisha ibiganiro byanditswe byera dufite insanganyamatsiko nziza ivuga ngo Eliya azamurwa mu ijuru ukuri kw'iki gihe Imana yacu icyubahiro nta gushidikanya ndatekereza ko namwe mukurikije ijambo ry'Imana uretse yuko nanone abantu bashobora kugira intege nkeya mu byo cyangwa ubundi ariko ijuru riba ryiteguye kudufasha ndabizi yuko ku bw'ubuntu bw'Imana turi hafi kuzamurwa mu ijuru nk'uko Eliya yazamuwe mu ijuru umugabane waba uwawe n'uwanjye ariko hari inzira bicamo n'umurongo bicamo niyo mpamvu tugiye kwiga icyigisho kibanza gifite insanganyamatsiko n'umutwe uvuga ngo Eliya azamurwa mu ijuru kuri kw'iki gihe ariko titire y'icyigisho cyacu kuko iyo ni ingingo ngari iravuga ngo kwizera kwa Eliya mu kuri kw'iki gihe reka rero mbasangize icyigisho kugira ngo tuze kwigana neza kugira ngo ahari buri wese tuze kujyana kandi bize kutubera iby'umugisha cyane kuza kwigana twitonze kuri buri ntambwe yose kwizera kwa Eliya mu kuri kw'iki gihe kubera iki dukeneye kugira kwizera nk'uko Eliya wenda ndabanza mbivugaho gatoya mu ngingo tujya twigaza ibyanditswe byera tubona ko Eliya nanone yongera kugaruka mu gihe kiheruka amateka y'isi n'ufite itsinda rimuhagarariye kandi ibyo tsinda byandusubye bikatubwira yuko ariyo rigomba guteguza kuza kwa kabiri kwa Kristo bityo rero ngo dukeneye kwizera kwa Eliya mu kuri kw'iki gihe cyangwa se kugira ngo duhagare mu mwanya wa Eliya biba byaduhesha kujya mu ijuru dukeneye guhagara nka Eliya nyine cyangwa se dukeneye kuba dufite kwizera kumeze nk'uko Eliya muri Petero handitse amagambo meza cyane amagambo avuga ngo mwaturane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyasenganye umwete iri jambo ndagira ngo muze kuritindaho cyane riravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu naho duhereye mbese nimba dushaka kugira kwizera nk'uko Eliya mu kuri kw'iki gihe bavandimwe mbese dukeneye ingingo nk'iyi ivuga ko turane ibyaha byacu cyangwa se kwihana ibyaha tekereza ko ari yego kuko byanze bikunze n'ivugura ryose rihera rigomba guhera imbere mu mutima kandi imitima yacu iba yuzuye ububi bw'ibyaha n'inkomoko yacu twavukiyemo nayo itabura kugaragaza uruhande duhereramo aya magambo masomeye ari muri Yakobo igice cya gatanu ntabwo ari muri ntabwo ari muri Petero ahubwo ari muri Yakobo igice cya gatanu tuyasomye tuyahereye ku murongo wa 16 amagambo avuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabene kugira ngo mukizwe baravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyasenganye umwete iryo jambo muryiteho cyane gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyasenganye umwete bongeyeho gusengana umwete dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe amen iyo ngingo ivuga ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe idutereka mu mwanya uvuga ngo Eliya ni umuntu nkatwe ahubwo dukeneye kugira kwizera nk'uko Eliya cyangwa se kugira imibereho nk'iya Eliya amen kandi nk'uko natangiye mbibabwira dufite ijambo ry'Imana riduhamiriza yuko agomba kuzaho Eliya wa gatatu aje kugira ngo abe integuza ya Kristo mu kugaruka kwe amen kandi tugomba kubona abantu bameze nka Eliya bagomba kujya mu ijuru badapfuye amagare akabatwara nk'uko Eliya yagiye mu ijuru adapfuye ibyanditswe ku murongo wa 17 biratubwira ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe asaba cyane ko imvura itagwa aranasaba ariko uratubwiye ngo asaba cyane iyi ngingo igumya kugaragaza ikintu bita gusaba cyangwa se gusenga cyane asaba cyane ko imvura itagwa imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa 18 arongera arasenga abantu b'Imana bayoborwa ku gusenga Imana nuko ijuru rigusha imvura ubutaka bumeze imyaka yabwo Imana ihabwa icyubahiro bavandimwe mbese kugeza aha ngaha turi kujyana tugomba kujyana neza ingingo ku yindi kubera yuko dukeneye kugira imico cyangwa se imibereho cyangwa se ibyari bigize Eliya kugira ngo biduheshe kuzajya mu ijuru dukeneye kwizera nk'uko Eliya yari afite dukeneye kwa kwizera kwizera amagambo y'Imana kandi kukayagundira ariko dukeneye kwa kwizera kumeze nko kuvomerwa no gusenga kandi ijambo ry'Imana tubwiye ngo buri kintu cyose Eliya yarasengaga amena yarasengaga agira ngo ibintu bijye mu buryo agasenga n'ibintu byageze mu buryo ku buryo batubwiye ngo arongera arasenga kandi ntabwo batubwira ko yasengaga
adashishikaye ahubwo yasengaga ashishikaye. None ubwo dukeneye iki? Dukeneye gusenga dushishikaye cyane. Kwizera rero kwa Nehemiya, tugiye kongera dufata ibindi byitegerezo tureba kwizera kw'abandi bavandimwe. Kubera iki? Nuko iteka kwizera ni kumwe. Gusenga kwa Nehemiya, Nehemiya igice cya mbere mu 4:11 handitse ngo maze kumva izo nkuru ndicandarira mbabaye niza ubusa ndakwinye inzu Uwiteka Mana y'ijuru mana nkuru iteye ubwoba ikomeye isezerano n'imbabazi abayikunda bakitondera amategeko yayo. Iri jambo ratubwiye ngo nuko aricara ararira, hari ibitekerezo yari afite bakomeza kutubwira ngo aricara ararira, nuko atangira gusenga yinginga, ndakwinginze mana nyirijuru none tegera ugutwi kwawe wumve amaso yawe arebe wumve gusenga umugaragu wawe sengera imbere yawe muri iyi minsi. Ijambo ravuze ngo muri iyi minsi, ntabwo asanze umunsi umwe, muri iyi minsi ku manywa na nijoro nsabira abagaragu bawe ba Isiraheli natura ibyaha. Umva ya ngingo, abantu b'Imana bahurira kuri izi ngingo ebyiri, hari ugusenga, hari ukwizera ijambo ry'Imana, hari no kwatura ibyaha cyangwa se kwihana ibyaha cyangwa se kubyaturirana. Izo ngingo muziteho cyane. Baratubwiye ngo natura ibyaha Abisirayeli twagukoreye, niko ko njyewe n'inzu ya data twacumiye twagukiraniweho cyane, kandi ntitwitondeye amategeko yawe n'ibyategetswe n'amateka yawe byose wategetse umugaragu wawe Mose. Ndakwinginze umva iryo jambo, ibuka ijambo wategetse umugaragu wawe Mose uti nimucumura nzabatataniriza mu mahanga, kandi uti ariko nimungarukira mukitondeye amategeko yanjye mukayasohoza nubwo abirukanwe banyu bazaba bari ku mpera y'isi nzabakurayo mbateranye mbazanaho nitoranirije mwatuza izina ryanjye. Abo ni abagaragu wawe n'abagaragu bawe n'abantu wacunguje ububasha bwawe bwinshi n'amaboko yawe akomeye. Nyagasani ndakwinginze tegera ugutwi kwawe gusenga k'umugaragu wawe nuko abagaragu wawe bishimira kubaha izina ryawe. None uhe umugaragu wawe umugisha umwe no kugirwa imbabazi n'uyu mugabo, kandi ubwo nari umuziritsi wa vino ibwami yari mu mirimo. Rebe ukuntu bitangaje, mbese no mu mirimo yacu Imana duhamagara gusenga, yego rwose no mu mirimo yacu iciye bugufi Imana iduhamagara gusenga. Mbega ukuntu ibyo bintu ari ibintu bitangaje cyane. Imana yashaka yuko duhagarara mu mwanya dushobora guhamyamo Imana tutagize ikindi rwitwazo rwose. Ubu hari abantu bashobora guhagarika imirimo kugira ngo basenge, ariko ntabwo ari wo murimo ijuru ritubwira, nta nubwo ari wo murongo ijuru ritubwira, cyane yuko mugenda mukurikirana amakuru hari abantu baratse imirimo bajya kwibera ahantu kugira ngo bakunde bagaragarize Yesu ko biteguye neza kuza kwa Yesu. Ariko kuza kwa Yesu ni ukwitegura neza, nta bihuriye no guhagarika imirimo. Muvandimwe wanjye, hari ingingo dukeneye gukurikiranya ingingo ku yindi, ingingo ku yindi, kandi kuri jambo ritubwiye ingingo z'ingenzi zarangaga kwizera kwa Nehemiya ndetse nazo zarangaga Eliya, kandi zo zigomba kuranga ubwoko bw'Imana niba mushaka kuzazamuka mu ijuru mu 144 bigasanganira Kristo kandi bikaba integuza ya Kristo. Nuko bagomba guhagarara mu mwanya wa Eliya, bagomba no kugira imico ya Eliya, kandi reka mbivuge mu mvugo nziza, tugomba kugira imico ya Eliya. Imana ihabwe icyubahiro mu mirimo ye. Nehemiya icya mbere yabanje yatura ibyaha by'ubwoko bwe n'ibye, icya kabiri yibukije Uwiteka amagambo ye, icya gatatu yarasengaga kandi yasenganaga umwete, kandi batubwiye ngo nuko amara iminsi, si n'iminsi gusa, ngo yasengaga ku manywa ryari na nijoro, kandi agezeho mu gusenga kwe batubwiye ijambo rikomeye ngo yibutse Uwiteka ibyo yasezeranije Abisirayeli baramuka bagarukiye Uwiteka. Abantu bagomba kwibutsa amasezerano y'Imana ataruka Imana idatene ibitayibuka, aho kugira ngo bigaragarize imitima y'abantu ko yizera ijambo ry'Imana kandi kandi ibyo wubakaho, kandi uko bafite icyizere Imana. Uzi ko abantu bavuga n'Imana ikavuga, abantu bakizera ibyo abantu bavuga kuruta ibyo Imana ivuga, ni ibintu bitangaje cyane. Ariko abantu b'Imana bose bagaragaza ko bafite icyizere amagambo y'Imana, bagaragarizaga n'amagambo y'Imana abagaragu bayo bavuze mu gihe cyatambutse, kugira ngo bagaragarize yuko bizeraga ayo magambo y'Imana. Ni ikintu gitangaje muvandimwe wanjye. Mbese dufite kwizera nk'uko Eliya? Mbese dushobora kuzazamuka mu ijuru?
Yego dukeneye cyane kugira uyu mwuka n'uyu murongo cyane kugira ngo ibyo biduheshe umugisha. Twongera gusoma andi magambo ari muri Daniyeli igice cya cyenda. Yongera kuyabibutsa kubera yuko turi kwiga kwizera kwa Eliya mukuri kw'iki gihe. Ibintu bitangaje cyane. Eliya mu gice cya cyenda gitangira kitubwira ko Eliya Daniyeli yasenze amaze kwiga igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Amena. Wumve igihe yigaga amagambo y'abahanuzi bamubanjirije kuko nawe ni umuhanuzi yagize icyizere mu Mana cy'uko Imana yavuganye n'ubwoko bwayo cyangwa se yavuganye n'abahanuzi bayo. Nuko igihe yasengaga yibaza ukuntu batarataha kandi iby'umwami 70 byaramaze gusoza. Ariko ijambo ry'Imana amubwira ngo hari andi makuru akeneye kumenya n'ayahe. Baratubwira ngo nuko hari amakuru yagombaga gutangarizwa ariko yatangarijwe nyuma yo gusenga abwira uko umurongo w'ibintu byose yazabiteye. Haranditswe ngo nuko nkivuga senga natura ibyaha byanjye n'iby'ubwoko bwanjye. Bavandimwe banjye bongeye guhera kuri iyi ngingo. Nuko nkivuga agikomeza gusenga senga natura ibyaha byanjye n'iby'ubwoko bwanjye bwa Isiraheli. Umva ingingo n'umwanya ahagazeho. Bavandimwe ngaho hantu hambere abantu bagomba guhagarara nimba bashaka kugira imico imeze nk'iya Yeremiya imico imeze nk'iya Daniyeli nabasha kugira imico imeze nk'iya Nehemiya kandi iyo mico yose ni iy'abantu b'Imana. Nubwo bamwe bapfuye bakaba bataragiye mu ijuru ari bazima bavandimwe bantu ndagira ngo mbabwire yuko bose bategereje ubugingo buhoraho. Turi muri Daniyeli igice cya cyenda 21 ngikomeje gusenga. Umugabo yari nabonaga ngitangira kwera aratumwa maze agaruka aza n'ingoga igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba cyenda kugera ankoraho. Iri jambo ravuze ngo nuko mugabo aragaruka amukoraho 22 arambwira anyigisha ati Daniyeli ubu nzamo no kukungura ubwenge bwawe. Ugitangira kwinginga haje ijambo kandi nzamo no kukuri kubwira kuko ukundwa cyane. Nuko iryo jambo ritekereze cyane umenye n'ibyo weretswe. Ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire. Nubwo kirirwa gutangirwa impongano haze gucyanuka kw'iteka ibyerekanwe n'ibyahano bifatanyije ikimenyetso ahera cyane hasigwa amavuta. Kristo avuke. Amena. Kandi ijambo ry'Imana ryagumye kugenda biduhishurira bigende bitugeze ku murongo wo gusobanukirwa umugambi w'Imana. Umva iyi ngingo rero bivuze ngo igihe Daniyeli atangira gusenga yinginga Imana abonye igihe kishize Imana yagarutse kumwereka uko umurongo wose ibyanditswe byera uteye n'uko ugomba gusohora. Ayo magambo nayo ubwayo ni igitangaza cyane. Ni igitangaza rwose, ni igitangaza cyane kubera yuko Daniyeli yari azi ko ibintu byose agomba kwibaza Uwiteka kandi yagombaga kubaza ngo mbese amasezerano yawe azasohora ryari? Umurwa wawe ukomeje kuba umusaka none bizagenda bite? Ko igihe watubwiye cy'ibyumweru 70 magambo yanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ko ageze ku musozo none hari ikihe kibazo? Mbese muvandimwe murumva ukuntu dukeneye kumenya ibihe byose tumenye dukeneye kumenya ijambo ry'Imana kugeza ku rwego tubaza Imana ngo kuri ibi bintu wabivuze gutya mbese agiye gukurikira iki? Ukwizera kurakomeye cyane kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe. None Eliya yari afite iki? Kwizera ni ikintu cy'ingenzi kiranga isengesho ritsinda. Ni amagambo ari mu buhanuzi n'abami kuri paji 141 igika cya mbere. Ukwizera ni ikintu cy'ingenzi kiranga isengesho ritsinda ariko utiza ntibishobora kwayinezeza kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho igahorora abayishaka. Niyo gahunda y'ijuru. Nimba umuntu yegera Imana niyizere ko iriho. Muri iyi minsi hari inyigisho zikomeye cyane kandi zizateza ibibazo bikomeye kubera yuko abantu benshi bashaka kwegera Imana barebesha amaso. Ariko ijambo ry'Imana no mu gitabo cy'uburezi baduhamiriza yuko tugira amaso yo kwizera kandi amaso yo kwizera ntabwo areba mu bigaragara ariko abantu bashaka kubona ibyo barebesha amaso kandi ibyo nabyo biteje ikibazo muri iyi minsi iheruka. Ariko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho kandi uko izagororera abayishaka. Kandi ikintu cyo kidutera gutinyuka imbere ye ni uko itwumvye dusabye ibintu nk'uko ishaka. Abantu b'Imana basaba iki? Ubundi ijambo ry'Imana ryarantangaje kandi namwe ntekereza ko ryari batangaza. Ibyanditswe byayo biratubwira ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka ibintu byose muzabyongererwa. Ubundi ibintu byo muri ubu buzima uretse ko Imana itajya ibura kumva gusenga kw'abana bayo ntabwo Imana ishaka cyane ko dusenga
ibintu byo mu buzima byo dushaka kubera yuko imana iziko ibyo bintu tubikeneye kandi ibizari w'umuntu mu gihe gikwiriye kandi batujyanye ngo nikuntu azongererwa hano umuvandimwe yigeze kuvuga ngo ntabwo inyongezo bayishyuza hano iyo jambo nuko ntabwo inyongezo bayishyuza uzashaka imana umurongo izaguteka mu mwanya izaguteka muzashinga imana uko turi kubona ere yarafite kwizera siko meze Daniel yarafite kwizera Nehemia yarafite kwizera ariko Nehemia yarapfuye Daniel arapfa kandi umuntu witwa Daniel na Nehemia mu byukuri twiga twigira imbere muranza kubona kariho bari abantu bafite kwizera kw'igitangaza kuruta Eliya kuko yari yakwizera ko kwageza gucogora ariko ni mureba mwe barapfuye Eliya ajya mu ijuru adapfuye murumva kuri Imana yacu itangaje rero wowe uzajya ukunda Imana n'umutima wawe uyubahe kandi uyishimire umurongo uhagazemo n'umwanya uhagazemo kandi ushaka ubwami bw'Imana kuruta ibindi bintu byose ibindi bizitwa inyongera kandi nibiza uzashima Imana nibitaza nabwo uzanyurwa n'Imana kuko abakene n'abakene bose bazizera bazajya mu ijuru ariko ijambo ratubwiye ngo ikintu cyo gidutera gutinyuka imbere ye nuko twumvye dusabye ikintu nk'uko ishaka kandi ngo tuzi ko yumva icyo dusabye byose tuzi yuko duhaye ibyo dusabye dukwiye kubwira data wa twese ibyo twifuza dusaba ibyo yasezeranye byose hari ibyo dusezeranye kandi ibyo yasezeranye reka mbibabwire mbese yavuze yuko abantu bo mu isi bose bazaba bakire igisubizo ni wowe sibyo ntabwo ijuru ryiza rivuga ngo abo mu isi bose bazaba abakene cyangwa abakire gusa oya aho ijambo ryo ryavuze ngo abakene bo ubwabo bazaba ari igipimo ku bakene abakene bazaba ari igipimo cy'abakire ariko bazaba bahaye nyirarizo ari byo bikabibiri no muri Isirayeli hari ukuntu ibyo bintu byari biteye kandi Imana yabanaga nabo kandi bose bari ubwoko bw'Imana ntabwo ndi bubigemo muri rwinshi ariko ndagira ngo twumvire ijambo dukwiye kubwira data wa twese ibyo twifuza dusaba ibyo yasezeranye byose kandi dufite kwizera kudacogora nk'uko Yakobo no kwihangana kutadoka nk'uko Eliya Eliya hari ingingo yari afite yari yujuje igitangaza iya mbere ni ukutadohoka iri jambo ryo kutadohoka ubundi ni ijambo ry'igitangaza reka mbabwire hari abantu bajya ngo basenze icyumweru ntibasubizwa ndagira ngo mbabwire yuko abo bantu ndetse yuko nzi yuko bari bafite n'ikibazo ntabwo Imana igira abantu gusenga icyumweru cyasoza badasubijwe ubwo bava imbere y'Imana ahubwo ijambo ry'Imana ritubwira kugira kwizera kutadohoka nk'ukwande nk'ukwa Eliya kandi tugomba kugira kwizera kudacogora nk'uko umugaragu w'Imana Yakobo bega Yakobo nzi ko amagambo mwayize Yakobo yarasenze igihe yasengaga yakura ibyaha bye kandi abona agiye kwinjira mu kindi gihugu cy'amavuko cy'isezerano nk'icyo twenda kwinjiramo mu gihe yabonaga yuko agiye kukinjiramo kandi atiteguye kandi agiye kugirirwa nabi bavandimwe ikintu yakoze ni iki yarasenze n'ingorane yari arimwo ntizamuvana gusenga utadohoka ingorane Yakobo yari arimo ntizamubujije gusenga murazizi ni umugabo waje kumukiranya ameze nk'ashaka kumwambura ubugingo ariko yibuka yuko ikintu gikomeye cyane ari icyaha afite kandi ko agomba kwambuka akagera iwabo agumya gusenga yinginga Imana ngo imukize icyaha ariko anagundagura n'umugabo kugira ngo atamuhitana kuba umuntu ari mu bibazo aho kugira ngo asenge asaba kugira ngo ibibazo bikemurwe agasenga asaba ngo umutima we wezwe mbega ukuntu ibyo bintu bitangaje mbega ukuntu Imana ishaka yuko tuhinduka abantu b'ibitangaza mu kubana n'Imana Imana idufashe cyane bavandimwe banjye Imana idutabare tugire kwizera gukomeye cyane nk'uko aba bagabo kubera yuko tugeze mu gihe kizadusaba kugira kwizera kumeze gutyo no mu ngorane nyinshi cyane tukagundira Imana no mu duce intege byinshi cyane tukagundira dusaba kugira ngo Imana itweze mu mutima kandi murabizi ibintu bituranga iteka ni ugutungura no kugwa cyane no kugira intege nkeya kandi ibyo nibyo dusengera cyane kuruta gusengera kujya mu mutima wacu ugumane n'Imana bavandimwe banjye turi hafi kugera mu rugo dukeneye kwizera kumeze nk'ukwa Eliya kandi hano baratubwiye ngo dukeneye kwizera kumeze nk'ukwa Yakobo kandi amagambo nashyize mu mutuku aravuga ngo data asigarana ubu hari ijambo riba ritangaje ku buryo buri muntu wese nyine abagomba gukora ingingo yo gutegera Imana ku ijambo kubera ko Imana nijya yivuguruza irengera icyubahiro cyayo baravuga ngo data asigarana umurimo wo gusohoza ijambo rye kuko yarivuze kandi nawe uri gusaba ngo amasezerano y'Imana gusohorere data asigarana umurimo wo gusohoza ijambo rye wo kurengera icyubahiro cy'intebe y'ubwami
uko ijambo ry'Uwiteka Imana yacu riramutse rigize intege nkeya yaba bigaragaye yuko Imana yacu idakomeye ariko irakomeye cyane ku buryo ibyo yavuze ntabwo bijya bihindurwa n'ikintu icyo ari cyo cyose na Satani ntiyashoboye kubihindura niyo mpamvu kurema umuntu no kurema isi ntabwo Imana yigeze irinda gukora ko Satani acumuye cyangwa se kubera yuko umuntu azacumuzwa na Satani ahubwo muri gahunda y'Imana haba hari ingingo zikurikirana imwe bigomba kuza igasoza ikibazo neza ikaza igapfundura ikindi kibazo kandi waba utabonaga ikibazo igapfungura ahandi kubera yuko Imana yacu iragutse cyane n'Imana ntabwo twabasha no kuyimenya ubugari bwayo abantu bategeka Kristo ku magambo yivugiye ubwe bakamwegurira ubugingo bwabo ngo abe ari w'uburinda bakamwegurira ngo abe ari w'uburinda kandi imibereho yabo bakayegura kumva amabwiriza ye bazagira amahoro n'ituze wifuzwa ibihe byose kuri paje 23 igika cya mbere bazagira amahoro n'ituza kubera iki ni uko begurira imitima yabo kurindwa n'Imana niyo mpamvu abantu bo mu isi batajya bagira amahoro n'umutekano kubera iki biringira abantu bakomeye numvise hari n'abagira ngo abapfumu babapfumurira kugira ngo bagire izindi imbaraga bavandimwe hari n'abagira ingabo nyinshi cyane n'ibindi bintu biteguye rwose byinshi abanyacyubahiro reka babigire ariko reka twekwiringira Uwiteka Imana yacu Imana yacu izaturinda ni isezerano kandi tuzarindwa rwose kandi ijambo ry'Imana tuvuga ngo bamwe biringira amagare abandi biringira ubutunzi bwabo abandi biringira ubwenge bwabo ariko twebweho tuziringira izina ry'Uwiteka reka mbabwire nitwiringira izina ry'Uwiteka uzwi ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo tuzaba umurinzi ahubwo tuzabikira birabitangaje cyane ayo ni amagambo y'Imana siko kuri se mbese ijambo ry'Imana rivuga ngo muzakarangiza ikintu cyose nzagira gute nzababaha niri ijambo ry'Imana ntabwo ryarihinduka ni ukuri kutegera n'ikintu kimwe kigukoma mu nkokora Imana ihabwa icyubahiro cyane cyangwa tukizera ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo isi n'ijuru bizashira ariko amagambo yanjye ntazavaho n'inyuguti imwe cyangwa agace kugira ngo abantu bamenye yuko amagambo y'Imana akomeye kandi kugira ngo mvuge ko amagambo y'Imana akomeye ijambo ry'Imana riza mu buryo hafi bune ubwa mbere ijambo ry'Imana riza nk'inyundo ubwa kabiri kandi baravuze niyo nyundo imena urutare ubwa kabiri ijambo ry'Imana riza nk'umuriro kandi baravuze ngo Imana ni umuriro ukongora ubwa gatatu ijambo ry'Imana baravuze ngo riza nk'amata hari mu bwa kare n'ubuhera ariko banavuze ko riryohera banza rubwa gatatu gusa Imana idufashe cyane ko ni ukuri ku ijambo ry'Imana kandi Imana iduhe kwizera ijambo ryayo mbese n'icyatumye yari azamuka mu ijuru adapfuye ni ukubera ko yiringiraga amagambo y'Imana none dukeneye kwizera nk'uko Eliya yego rwose dukeneye kwiringira ijambo ry'Imana tutazuyaje kandi tutarinda ibimenyetso runaka nicyo kintu gitangaje abantu muri iyi minsi bari kwizera biringira ibimenyetso bafite igihombo kubera yuko Eliya ntabwo yategerezaga ibintu yiringizwa n'ibyo areba ahubwo yiringizwa n'ijambo ry'Imana ryavuze agahagara mu mwanya wacu Imana dutabare cyane kugira ngo duhagarare neza aya magambo aratubwira ngo iki aratubwira ngo mu gihe cy'umwami Ahabu mu misozi y'i Galiyadi ahagana mu burasirazuba bwa Yorodani hari hatuye umugabo wari ufite kwizera kandi wasengaga ibintu bibiri yari afite bikomeye ngo yari afite kwizera kandi yageraga gute yarasengaga kandi yarasengaga ndetse umurimo yakoraga ashiritse ubwoba wari ugamije gukoma mu nkoko n'ubuhakanyi bwakwiraga byihuse muri Isirayeli mbega ukuntu yari umugabo w'Imana mbega ukuntu yari umuntu w'Imana yabonaga ibintu biteye ubwoba n'ibintu byamurazaga ishinga n'ibintu byamugwaga nabi ni uko ubona Isirayeli isubira inyuma ntako bavandi tubona icyaha gitera imbere twumva nta kibazo dufite ariko ibintu biteye ubwoba cyane ngo kubera ko atabaga mu mujyi w'ikimenya bose ndetse n'ubuzima busanzwe ntabe yari afite umwanya wo hejuru hari abantu bazi yuko abantu gukora ibintu by'ibitangaza hari abafite imyanya wo hejuru oya rwose unyamara Eliya w'itishubi yinjiye mu murimo yiringiye umugambi w'Imana mu gutegura inzira no kumuha kugera ku ntego mu buryo bukomeye yariringiye umugambi w'Imana yariringiye Imana isoza amasezerano yariringiye Imana itegeka itsindwa mu rugamba baravuga ngo amagambo yo kwizera ni imbaraga niyo yabaga mu kanwa ke kandi imibereho ye yose yari yareguriye umurimo w'ubugorozi ariko aratubwiye ngo mu magambo ye mu kanwa ke habagamo kwizera n'imbaraga gusa yiringiraga Imana baravuze ngo ijwi rye ryari ryurangurura mu butayu yagombaga kuba integuza
icyaha kandi arwanya gusakara kuki akeneye abagabo bafite inkota akeneye abagabo bafite kwizera kandi acyaha ikibi kandi baravuze ngo kandi nubwo yasanze abantu acyaha icyaha ubutumwa bwe bwatangaga umuti uvuye i Galiyadi womora imitima yo kamwe n'icyaha y'abantu bose bifuza gukira abantu bifuza gukira bose Imana izabahereza ijambo ryayo kandi izabahereza ikintu kibafasha mu buzima bwabo kugira ngo ubuzima bwabo buzahurwe bacyari mu bahanuzi n'abami igitabo cyitwa abahanuzi n'abami igice cya cyenda navuze ngo igihe yabonaga Esiteri ushaho kwimbika mu gusenga ibigirwamana yagize agahinda kenshi kandi biramurakaza cyane rero arakaraga kandi yangaga icyaha yangaga n'ibintu bitagenda ku murongo ararakara cyane Imana yakoreye ubwoko bwayo ibikomeye mwumvira ijambo se ibintu byamurakaza kugira ngo ntiyabifite ishingiro uzi ko abantu bagomba guhagarara mu mwanya w'Imana ibintu bikabarakaza ibintu bakagaragaza ko ibyo bintu babyanze pe baravuga ngo Imana yakoreye ubwoko bwayo ibikomeye yerera bukwe mu bata kandi ibuha ubutaka bw'abanyamahanga kugira ngo bitondere amategeko ye bakurikize ibyo yategetse none Eliya yarimo abona ibyo bintu bidakurikizwa baravuga ngo nyamara imigambi myiza y'Uwiteka noneho yasaga nk'iri hafi kwibagirana ukutizera kwagenewe gutandukanya ubwoko bwatoranijwe n'isoko y'imbaraga zabwo vuba vuba barimo bagenda batakaza imbaraga zabo mu kutazomatanya n'Imana kuko mu Mana niho dufite imbaraga sibyo mu Mana niho dufite ibyo twishingikirizaho mu Mana niho dufite ubushobozi bwose niyo dukesha kunyagamba no guhumeka ariko ngo yabonaga abantu bagenda batakaza vuba vuba imbaraga zo kwiringira Imana zo kubona isoko yabo bakura imbaraga ngo yari yitegereza ubwo buhakanyi ari aho yari yibereye mu misozi maze asabwa n'agahinda agira agahinda gakomeye cyane ariko sugira ngo twebwe bimeze bite abadivanzise umunsi wa kane ngo batoranijwe n'Imana ngo abo ubwoko bwari bwihariye bwatandukanijwe n'isi mbese turabisiraheri yego turabisiraheri ndetse ijambo ry'Imana rigiye kutuhereza uwo murongo ukuntu turi nkabo baravuze ngo abadivanisi umunsi wa karindwi batoranijwe n'Imana ngo abo ubwoko bwihariye bwatandukanijwe n'isi Imana yabakuye mu isi ikoresheje inkota ikomeye y'ukuri maze irari yegereza mwumva iryo jambo yari yegereje kugira ngo bagire isoko kandi nabo bakurwe mu isi babe ishyanga ryihariye baravuze ngo yabageze abahagarikizi kandi ibahamagara kuyibera abavugizi umurimo uheruka w'agakiza ubutunzi bukomeye bw'ukuri butigeze buhabwa abantu bapfa imiburo ikomeye kandi iteye ubwoba Imana itigeze yohereza umuntu bayabihaye kugira ngo babishyire isi amagambo nayo akomeye ni nk'uko Eliya yabonaga Abisirayeli ukuntu Imana yabagiriye neza uko niko Imana yagira ubwoko bwayo muri iyi minsi iheruka neza ariko se mbese ubwoko bw'Imana bwaba buhagaze nko mu gihe cya Eliya yego kubera yuko hagomba kuboneka ba Eliya mbere y'uko Kristo agaruka kugira ngo bongere bashyire ubwoko bw'Imana ku murongo sinzi niba wumvishije amagambo neza ibyo bihe bibiri byombi bigomba gusa ibyo bihe bibiri byombi bigomba gusa kandi bizasa bitinde bitebuke bizasa n'umugisha watanzwe mu gihe cya Eliya nawe uzatangwa ndetse ijambo ry'Imana riratubwira ngo umwuka w'Imana watangije itorero mu gihe cy'intumwa noneho zasukwa ku bwinshi muri iki gihe giheruka bivuze ngo muri iki gihe ibintu biziyongera cyane Imana izakora n'ubwoko bwayo ariko twagaragaze muri uyu murongo bizasaba yuko hagira ikintu gikorwa kandi Imana izagikora baravuga ngo ibyo nemereje imini ya polisi nabihamirijwe ku birebana n'ubugorozi bugomba gukorerwa amatorero Imana yashaka ibyo bintu bizakorwa ubugorozi bugomba gukorwa kugira ngo uwo muti w'intege nke n'uhumye mu by'umwuka bikomeje gufata ubwoko bwari karahawe amahirwe n'imigisha ndetse n'imyanya y'agaciro iri jambo riravuga ngo hari ubwoko bw'Imana bwahawe amahirwe n'imyanya y'agaciro kugira umwanya w'agaciro ngo abagize ubwo bwoko bari barasohotse ari abagorozi bavuye mu madini y'imihango yari isanzweho Imana irabazana nk'uko yazanye ubwoko bwayo ibuvanye muri Egiputa ibuhereza amategeko yayo ibuha umugisha baratubwiye ngo ariko none ubu bari gukora nk'ibyandi madini yakoze ikintu gikomeye cyane bwakeneye Eliya rero baratubwiye ngo twiringiye kutazatinda gucikamo ibindi bice kandi kuko niko ijambo ry'Imana rigaragaza nta kindi gice Imana izahamagara mu gihe tukigundira umwuka w'ubumwe mu murunga w'amahoro ntituzatuza kurwanya ubwaka bureme ibice dukoresheje inyandiko ndetse n'ijwi riranguruye
ntabwo Imana izigera yemera ko ubwoko bubaho ahubwo Imana izagurutse abantu baca ubwoko bwayo kandi nuko Imana yamukoresheje ibikomeye akagira umurongo ahagararaho ubwoko bw'Imana bugaheshwa umugisha niko ibyo bintu bizagumya kugenda kandi mu gihe cyazanye niko byagenze no mu gihe cya Nehemiya niko byagenze dukeneye guhagarara mu mwanya umeze nk'uwa Nehemiya n'uwa Danieli ndetse n'uwa Eliya kandi dukeneye kwizera kubiri kutadohoka no kwizera kutanamuka muravuga mbere yari afite intimba nyinshi mu mutima yinginze Imana kugira ngo ikumire ubwo bwoko bwari bwarahiriwe mu nzira zabwo mbi ubwoko bw'Imana no mu nzira zabwo mbi zijya zihirwa kubera yuko Imana ikomeza gutanga imigisha yayo kandi ngo niba ari ngombwa ibugenderere ibuhane rero yari seriye cyane Eliya yari seriye cyane kandi Imana ikeneye abantu bari seriye kandi ngo niba ngombwa ibugenderere ibuhane kugira ngo bubashe kubona neza ko bwatandukanye n'ijuru nk'uko biri koko Eliya yifuzaga cyane kubona abisere bagaruka bakihana ntabwo yari ashaka ko buhanwa gusa ahubwo yashaka kugira ngo rwose bwihe buhanwe ariko bwihane mbere yuko bajya kure mu gukora ibibi kugeza ubwo kugeza ubwo bateze Uwiteka kubarimbura bikomeye hari ingingo ebyiri hari uguhanwa no kurimbuka mbese wahitamo iki kugira ngo wahitamo kuhanwa aho kugira ngo uzarimbuke isengesho ryari ryarasubijwe ku wa kabiri rw'abami igice cya 17 umurongo wa mbere kugeza mu wa gatanu bukeri aho itishubi umwe mu basuhuke b'i Galiyada asanga ha baramubwira ati ndahiye Uwiteka Imana Isirayeli ihoraho iyo nkorera iteka yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka keretse aho nzabitegekera yari yariseriye cyane yabaga ahagaze mu mwanya w'Uwiteka ku buryo yumvaga avuga ibintu mu izina ry'Uwiteka hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti va hano ugende werekera iburasirazuba wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Kereti ahateganye na Yorudani uzajya unywa amazi yako kandi ntegetse ibikona kujya bikugaburirayo ijuru niryo ritugaburira muvandimwe wanjye nuko aragenda ageza nk'uko Uwiteka yavuze ajya kuri ako kagezi k'Ikereti ahateganye na Yorodani agumayo tugomba kujya ahateganye na Yorodani tugomba guha Uwiteka tuzi ko Yorodani turi imbere kandi muri ibi byigisho muzabona urukurikirane rukomeye cyane muzabona Igirugari muzabona Ibeteri muzabona Iyeriko muzabona ahantu bita kuri Yorodani kandi aho hantu hose ahubwo kubwira niho ugomba kunyura kugira ngo bugere Kanani nuko agerera igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba ubuhakanyi bwari bwarakwiriye igihe kiragera ava muri aka kagezi ajya mu gihugu cy'Abasidoni ava mu gihugu cy'Abasidoni agaruka muri Isirayeli aza kumukura ijambo ry'Imana rigiye gusohora niremera kwihana igihe batanyaga rero Karumeli hari ikintu cyakozwe nuko agerera igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba abahanuzi ba Bali bari barabije abantu imisengere yabo irwaye n'uyu munsi imisengere imaze kugera mu gihe kirwaye ntabwo abantu bakiringira ijambo ry'Imana nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba Eliya umuhanuzi yegera igicaniro avuga ati Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli uyu munsi menyekane ko ari wowe Mana mu Isirayeli kandi ko ndi umugaragu wawe nkaba nkoze ibyo byose ku bw'ijambo ryawe nyumvira Uwiteka nyumvira kugira ngo abantu bamenye ko ari wowe Mana kandi ko ari wowe ugarura imitima yawe mbese Eliya murumva kuntu yashaka ko ubwoko bw'Imana bwigarukira uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu ukamya amazi yari mu ruhavu yose maze abantu bose babibonye bikubita hasi bumye baravuga bati Uwiteka niwe Mana Uwiteka niwe Mana iki cyari igihe cyo kubagaruka Imana kandi bari bamenye yuko bayobye ubu bwoko bw'Imana benshi ntabwo bazi ko bayobye ntabwo bazuye be buhari oya rwose abantu bari mu munyenga abantu batazi n'isaha tugezemo uburyo nk'uko byagendekeye Nehemiya agasenga ati mba mwami Uwiteka ati dore igihe ahantu kigeze ati dore kuntu twagutumiye bizagenda gute Daniyeli ageze abonye igihe kigeze avuga ati ko igihe kigeze arakurikira hiki Eliya abonye kuntu ubwoko bw'Imana bwusubira inyuma arabyitegereza avuga ati ibi bintu bizasoza nuko yari yabwira arababwira ati nimubafate abahanuzi ba Bayali ntihasimbuke n'umwe abantu bayobye ubwoko bw'Imana bafite akaga barabafata Eliya arabamanukana bageje ku kagezi Kishoni abicirayo maze Eliya yabwira haba ati haguruka ufungura kuko n'ubu haza kugwa imvura y'impanguka
bati ibintu birakozwe abantu basiye ku murongo imana za gutanga umugisha imana ihabwa icyubahiro imana yari yafunze umugisha ntiyagombaga no kuwutanga kandi yabonye imana atubwiye ngo ntabwo rero yabwiranye ishema haba kwitegura imvura igiye kugwa abitewe n'uko hari ibihamya bigaragara cy'uko hari ibitonyanga byendaga kugwa amagambo nawe mbabwira ntabwo ari ibimenyetso abanjije kubona ahubwo yabonye yuko ashyize ibintu byose mu murongo no mu buryo bwabyo reka mbabwire niba mushaka kugira ngo duhabwe umugisha n'Uwiteka ugomba kubanza ugasuzuma neza yuko ibintu byose bihagaze mu mwanya nk'Uwiteka avuga numara kubona maze duhagarara mu mwanya nk'uko Uwiteka avuga nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ikintu ukwiye gukurikizaho nta kindi kintu kimwe cyane ni ukwizera ibyo Uwiteka asezeye hari n'uko batubwiye Maduro ntabwo yari yabwiranye ishema haba kwitegura imvura igiye kugwa abitewe n'uko hari ibihamya bigaragara cy'uko hari ibitonyanga byendaga kugwa umuhanuzi Eliya ntiyabonaga igicu na kimwe mu kirere kandi nta no guhinda kuri nkuba yari yumvise ibyo bintu muri kubyumva bavandi abantu rero muri gusenga mushatse ibimenyetso mushaka ibintu by'ibitangaza ndabazi cyane ndi kugenda mbona ibyigisho by'abantu benshi bagenda bakora bagaragaza ingingo nk'izo ngizo ariko ni ibintu biteye ubwoba umuhanuzi Eliya ntiyagombaga ntiyabonaga igicu na kimwe mu kirere kandi nta no guhinda ko inkuba yari yumvise icyo yakoze gusa ni ukuvuga amagambo y'umwuka w'Uwiteka yari amukeye kuvuga ariko kandi bitewe no kwizera kwe kwari gukomeye iryo jambo ni amagambo abiri cya mbere nk'uko w'imana yaramuyoboye mu kubivuga gatatu yizeraga amagambo y'imana mu buryo bugeze gute bukomeye bikerekurwa n'umwuka w'imana nk'uko imana akaba muri twebwe kuko tubati kora iki kintu cyangwa ikintu ugikore ariko tukaba dushingira none ku ijambo ry'imana muri uwo munsi wose yari yakoze ibyo imana ishaka umva yari yamaze gushyira umurongo w'imana mu buryo bwawo ntabwo byari mu kirere hari ukuntu abantu bizera mu kirere muri uwo munsi wose yari yakoze ibyo imana ishaka ashize amanga kandi yaragaragaje ko yiringira ubuhanuzi bw'ijambo ry'imana atazuyaza amagambo ntatangaje ra biragaragaje ko yiringira amagambo y'imana atazuyaza cyane rwose amagambo y'imana ntabwo yiringiraga azuyaza imana ihabwa icyubahiro noneho ubwo yari amaze gukora ibyo yari ashoboye gukora byose iri jambo ndarikunda cyane gukora ibyo ushoboye gukora byose iryo jambo ni ukuri budashidikanywaho uhamagara gukora ibyo ugomba gukora byose ntuje n'ijambo ry'imana baravuga ngo yari azi ko nta kabuza iryo jambo rivuga ngo nta kabuza ni ukwizera gukomeye nta kabuza kuva nakoze ibyo Uwiteka ashaka ko nkora byose nta kabuza ijuru riratanga umugisha yasezeranye imana ihabwa icyubahiro bavandimwe banjye hari ibintu mugomba kwiga kandi tugomba kumya kwiga tugomba kugumya kwiringira imana byaba byabaye neza cyangwa nabi kandi tugomba kwiringira uko twakoze nk'uko ibintu ijambo ry'imana ribivuga kandi tubikora nk'uko ijambo ry'imana ribivuga ubwenge no gushyira mu gaciro ibyo bita logike uzihangane bigabanye uzihangane ubigabanye uzi nawe urebye se ukuntu se byagenda gute urumva nawe nta kundi byagenda sibyo oya wowe uzakora iki ijambo ry'imana ryavuze numara gukora iki ijambo ry'imana ryavuze uzavuga ngo nta kabuza imana izatanga imigisha yasezeranywe kandi imigisha yasezeranywe ni iyihe ni ukwizera gukomeye nkora ukwizera gukomeye kutwomatanya n'imana kuduha imbaraga kuduha gukomera kandi imana mu kugira neza kwayo yaduhaye ibyiringiro byuzuye imana ihabwa icyubahiro cyane Eliya rero dufite byinshi byo kumwigiraho kandi turi kwiga amagambo avuga ngo Eliya azamurwa mu ijuru mu kuri kw'iki gihe dufite ingingo ivuga ngo kwizera kwa Eliya mu kuri kw'iki gihe dukeneye izo ngingo zombi dukeneye kuzajya mu ijuru ariko mbere ko tujya mu ijuru dukeneye iki dukeneye kwizera nk'uko Eliya icyambere dukeneye kwatura ibyaha byacu ndetse ibyo twabyize cyane aho twatangiriye kabiri dukeneye kwizera ijambo ry'imana kandi dukeneye gusenga ariko batubwiye ngo dusengane umwete ko batubwiye ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe kandi niwo turi kwigiraho ibintu bikomeye cyane kandi turi hafi kujya mu ijuru ese nabishidikanyaho ntabwo ndi mu bantu bashidikanyaho iminsi izaza ntabwo tuzi ngo izahita ingana gute ariko icyo twizera cyo n'umutima wacu wose ni uko Yesu ari hafi kugaruka kandi ibyo ni ukuri baravuze mu kirero ya mana yohereje amapfa ni nayo yari yasezeranye kuha ko hagagwa imvura nyinshi n'inkorerano
Nk'ingororano iturutse ku gukora ibitunganye, imvura y'umugisha. Imvura y'umugisha, mbese tujya tuyishaka. Dufite indirimbo 158 ivuga ngo uduhe iki? Imvura y'umugisha. Noneho Eliya yategereje kugwa kwa ya mvura yasezeranye. Kubera iki? Yari yakoze byose, byose yari byagiye ku murongo. Yicije bugufi, maze yicara yubitse umutwe mu maguru. Maze yinginga Uwiteka mu cyimbo cy'Abisirayeli bari bihanye. Yinginga Uwiteka mu cyimbo cy'Abisirayeli bari bihanye. Ariko reka mbabwire, Imana ikeneye abantu bahagarara mu mwanya mwiza, sibyo ra? Guhagarara mu mwanya mwiza, bazo muti, Abisirayeli bihanye. None, kandi ibyo byifuza kubahanira, waranabahanye. None, ntabwo bashatse kurimbuka ngo bagumye binangira, ahubwo bemeye kuri Imana. Ndetse baguhisemo rwose. Imitima abantu bose bari Karumeli bari bahisemo Imana. Niyo mpamvu bafashe Eliya gufata abaruzi ba Bali babajyana ku Kishoni barabica bati mwaratuyobeje. Kandi koko abayobeje abantu benshi bazabazwa byinshi. Batubwiye ngo noneho Eliya yategereje kugwa kwa ya mvura yasezeranye yicije bugufi maze yicara hasi yubika umutwe mu maguru maze yinginga Uwiteka mu cyimbo cy'Abisirayeli bari bihanye. Eliya yohereje umugaragu we inshuro nyinshi mu mpinga y'umusozi hari yateganye n'inyanja ya Mediterane kugira ngo arebe niba hari ikimenyetso kigaragaza cyerekana ko Imana yumvise gusenga. Biratangaje cyane. Ingingo ya mbere y'umutumba, nakoze ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Ibyo ndabyiteye, ariko ngiye koreza umugaragu arebe ko hari ikimenyetso na gitoya kubera ko imvura yigwa irakuba kuko bigeze indara. Ntabwo nawe yari ari mu kirere. Ntabwo kwizera kuko ari kubatse ibintu byo mu kirere byo gufindafinda. Habaye ati mba kwizera kwanjye ni ukuri mbwirugira gute iri bugwe. None mugaragu wanjye rero ko hari igicu cyagaragaje ko bijya kugira gute. Ntabwo gutuma kureba ikimenyetso kwari uguhakana kwizera cyangwa gushaka ibimenyetso. Ahubwo kwari ukugira ngo avuge ati ise ivu yanjye ryagize gute. Byumvikanye. Imana ihabwa icyubahiro bavandimwe. Kandi dukeneye kwizera Imana ku rwego rwo hejuru. Ese yamutumye rimwe? Imana yacu nayo iri seriye. Ntabwo amutuma rimwe yahise abona ikimenyetso. Kandi Imana yari yamwumvishije. Imana yari yamwumvishije. Imana mu kumwumva ntabwo batubwiye ngo yamutumye rimwe asanga isengesho rye rya mbere ryasubijwe. Ahubwo yatumye inshuro zingahe zirindwi. Irindwi zose. Umva Imana yigerageza abantu ikunda. Imana ihabwa icyubahiro. Imana yigerageza abantu ikunda ikareba ko imisengere yabo ihagaze ishikamye. Ko atwara ugupfa gusenga nk'abandi bose. Abantu bose barasenga bavandimwe, abantu bose bafite Bibiliya, amadini yose arasenga, hari n'ahanura, hari n'ahanura ibintu bikabaho kubera ko bafite ukuntu bakorana n'indi myuka, hari n'abafite ukuntu akorana n'ubufindo, hari n'abantu bagusha kuri tombora ngira ngo ahari birashoboka. Ariko hari ukwizera Imana ishaka mu bwoko bwayo, kandi kukuri kuko amadini yose arasenga ariko yose ntabwo azajya mu ijuru, abantu bose siko bazajya mu ijuru. Imana dutabare cyane, reka dukurikire icyigisho. Ese turajya gusoreza hehe? Ese tugeze hehe? Eliya yohereje umugaragu w'inshuro nyinshi mu mpinga y'umusozi, hari yateganye n'inyanja ya Mediterane kugira ngo arebe niba hari ikimenyetso kigaragaza cyerekana ko Imana yumvise gusenga kwe. Inshuro yose yamwoherezaga, uwo mugaragu yagarukanaga igisubizo kimwe ngo ntacyo mbonye. Umugaragu w'Imana akarekera gusenga? Oya, ntabwo yarekera gusenga. Ntabwo yarekeraga abavandimwe banjye. Nyuma yo kwirukankanwa n'umugore Eliya yari afite ubutabazi mu Mana honyine. Kuko igihe cyarageze arasubizwa. Hari umugore ugomba kwirukankana abantu b'Imana. Kandi reka mbabwire, dukeneye kwiringira Imana gusa, reka mbishyiraho ngaho. Kubera yuko nzi yuko hari itoro rimwe cyangwa se umwanya itoro ry'isi bagiye gukora idini rimwe, mujya mubyumva ibyo bintu biba ari ukuri, hagomba kubonekaho umugore ugomba kwirukankana abantu b'Imana, byanze bikunze. Buri wese usoma ibyo yumve amagambo y'umugaragu w'Imana Dawidi muri Zaburi igice cya 12:12 hari amagambo avuga ngo musome urya mwana kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira. Ujye umugore akwirukankana habari ingorane nyinshi cyane. Ntabwo ndi kuvuga umugore muri bisanzwe. Ndabizi ko hari abadamu bashobora kuvuga ati ibintu bidukomeranyeho rwose, ariko niba niwirukankana abandi ngo yihane, bavandimwe yihane, niwo murongo w'Imana. Nabyo birashoboka. Musome urya mwana kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira kuko umujinya we ukongezwa vuba.
ahirwa bamuhungiraho bose. Imana ahirwa bayihungiraho. Mbese igimuraho Imana yirukanka no bagabyagenze bite? Yahungiye mu Mana, Imana ni nziza. Numve rero, wanyamara cogojwe n'umunaniro no mu gucika intege. Yewe yewe yirukanka mu n'umugore. Sibyo ibitangaza byose yari yakoze. Kambabwira ikintu bitakunanirwa nacyo ni ikintu umunaniro. Umunaniro ni ikindi kintu. Imana itabara. Bavandi dusengere kugira ngo umunaniro utaduteza ikindi kibazo. Nyamara cogojwe n'umunaniro no gucika intege. Eliya ahunga ibikangisho bya Yezebeli ari mu butayu wenyine yisabira gupfa. Kwizera ko kwari kwatogoye. Ntiyashoboye kurangiza umurimo yari yaratangiye kandi Imana ashaka urangiza. Imana imutegeka kwimikisha amavuta undi muhanuzi mu cyimbo. Ubaze gusohoza umurimo yagomba kujya gute kurangiza. Mbega abavandimwe banjye, rero kuri ibintu biba biteye ubwoba, Imana iduhagarareho cyane. Zaburi ya 18:35. Ninde Mana itari Uwiteka? Ninde gitare kitari Imana yacu? Niyo Mana ikenyeje imbaraga, inkenyeje imbaraga igatunganya inzira zanjye. Bikeneye kwiringira Imana ngo itunganye inzira zanjye. Ntabwo twebwe twabasha gusoza, ntabwo twabona kuzagenda mu rugero ngo tuzarurangize. Bikeneye kwiringira Imana. Nihindura ibirenge byanjye nk'iby'imparakazi, impagarika ku misozi yanjye, yigisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'umuringa. Yari yarakeneye kwiringira Imana ngo imwigishe kurasa kandi umugore bahangane. Uko yiringira Imana yari gutsindiye umugore, unatsinze abantu za Bali 850, ntabwo uyu mugore Yezebeli yajyaga kumushobora. Ariko yari abuze ikintu kimwe, icyo batubwiye ngo yigishe amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'umuringa. Kandi wampaye ingabo inkingira, ariyo gakiza kawe. Ukuboko kwawe k'uburyo kurandamira, ubugwaneza bwawe bwanteye ikuzo. Nubwo yari yatakaje uyu murongo, ariko mu ikuzo ry'ibambe ritabura ry'Imana yacu, Imana yaramutabaye ntiyamanuka ngo apfe. Imana igaragaza yuko inyurwa n'iby'abagaragu bayo bakora. Mbega ukuntu nabyo binejeje. Imana yacu ni nziza. Ni nziza cyane, muzayiringire. Imana yacu ni nziza ibihe byose, muzayigirire icyizere. Nimureke gutakaza kwizera. Imana yateganyije yuko mu kuboko kw'abantu b'Imana, Imana izashyiramo umuheto, izashyiramo agafora neza. Ariko nuko umugaragu w'Imana abwiwe ijambo gusa n'umuntu witwa Yezebeli atanamubonye mu bantu, atumyeho gusa. Ahinda umushyitsi agenda ijoro ryose ananiwe, yiriwe mu murimo w'Imana, agenda agera aho yisabira gupfa. Baratubwiye ngo iki rero? Turacyari muhanuzi n'abami. Kubwo kubura kwizera inshuro imwe gusa. Oya, aya magambo ari mu gitabo cy'uburezi. Ibipiti naza kuyibaha, noneho mbashyirireho paje mu gitabo cy'uburezi. Ndavuze ngo kubwo kubura kwizera inshuro imwe gusa, Eliya yatubije umubyizi w'ubuzima bwe. Ntabwo umubyizi yawugejejeho. Yari yaratanze imiburo ikomeye ahana ishyanga kudasenga ibigirwamana mu gihe cy'imyaka 3 n'igice y'amapfa. Yari yateganirije, yari yarategerezanyije amatsiko ibimenyetso byo kwihana k'ubwoko bwe. Ku musozi Karumeli yasigaye ari muruhande wenyine mu ruhande rw'Uwiteka. Binyuze mu mbaraga yo kwizera kwe, ibigirwamana birarimurwa kandi imvura iragwa. Ibimenyetso by'imva y'umugisha yajyaga gusukwa, yajyaga gusukirwa Israheli. Nyamara cogojwe n'umunaniro no gucika intege, yari yarahunga ibikangisho bya Yezebeli ari mu butayu wenyine yisabira gupfa. Kwizera ko kwari kwacogoye. Ntiyashobora kurangiza umurimo yari yatangiye. Imana imutegeka kwimikisha amavuta undi muhanuzi mu cyimbo cye. Ariko Imana yari yaritaye ku bwitange bw'umugaragu wayo. Imana igira neza cyane, ni nziza cyane. Eliya ntiyajyaga gupfa akiri mu bwihebe no mu bwigunge bwo mu butayu. Ntabwo yagombaga kumanuka mu gituro, ahubwo yagombaga kuzamuka n'abamarayika b'Imana imbere y'ubwiza bwayo. Imana ihabwa icyubahiro. Aya mateka duhamiriza ko hari umunsi buri muntu azasobanukirwa ko umusaruro w'icyaha ari ugukorwa n'isoni no kuzimira, kandi ko kutizera ari ugutsindwa. Mwumvise ijambo? Kutizera ni ugutsindwa, kandi umusaruro mu cyaha ni ugukorwa n'isoni no kuzimira. Ariko navuze ngo ariko imbabazi z'Imana zitagira akagero, ko kwizera kuzahura umunyabyaha wihana
akakirwa nk'umwana w'Imana. Kwizera kuzahura umunyabyaha wihana akakirwa nk'umwana w'Imana. Imana rero ni nziza cyane. Yaracitse intege byagenze gute? Hari kiri Imana yakoreye umugaragu wayo. Hanyuma y'ikitsiya ikirya yamukoreye nta kindi nicyo tugiye gusoma hano. Mu rwandiko rwa mbere rw'abami igice cya 19 umurongo wa 12 hanyuma y'ikitsiya hakurikiraho umuriro ariko Uwiteka atari muri uwo muriro. Hanyuma y'umuriro haza ijwi ryoroheje ryituza. Eliya amaze kuryumva yitwikira umwetero mu maso arasohoka ahagarara mu muryango w'ubuvumo. Ijwi riramusanga aramubaza ati Eliya we urakora iki aho? Arasubiza ati nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana nyir'ingabo kuko Abisirayeli bavuye mu isezerano ryawe bagasenya ibicano byawe kandi bicishije abahanuzi bawe inkota. Ni njye njyenyine usigaye nanjye baragenza ubugingo bwanjye ngo banyice. Igihe yari amaze guhunga ari mu ishyamba wenyine marayika w'Imana aramugendereye amaze kumugenderera amubwira ko agomba gufata umutsima akarya yuko urugendo rugiye kuba rurerure. Nuko Imana imuhereza kujya ku musozi w'Imana Horebu. Ageze Horebu yihisha mu buvumo Imana iza kuvugana nawe ivugana nawe mu ijwi ryoroheje ariko mu kintu yamukoreye yamuhaye kongera kugaruka mu butayu bwose kugira ngo amenye uko ari inshingano agomba gukora ubundi agahabwa ingororano ye. Umurongo wa 15 Uwiteka aramubwira ati genda usubire inzira yose y'ubutayu ujya i Damasiko. Nugera uzimikisha hanze yera amavuta abe umwami wa Siriya. Na Yehu mwene Nimushi na uzamwimikisha amavuta w'umwami w'Abisirayeli. Kandi na Elisa mwene Shafati wo mu wa Aberi Mehora uzamusuka amavuta b'umuhanuzi mu cyimbo cyawe. Imana imubwira ayo magambo. Nuko umugaragu w'Imana asubira ubutayu bwose aragendagera muri Isirayeli. Nuko akora ibintu nk'uko ijambo ry'Imana ryabimubwiye. Eliya rero azamurwa mu ijuru mu gice cya kabiri cy'urwa kabiri rw'abami. Igitabo cya kabiri cy'abami mu gice cya kabiri igihe Uwiteka yendaga kuzamura Eliya ngo amujyane mu ijuru amujyana muri serwakira. Eliya ahagurukana Elisa igira ubwari aho bagombaga guhera urugendo rwabo. Eliya amaze kuvigira ubwari Eliya hari inzira yagombaga gucamo kugira ngo azaragwe azagende ageze ku musozo wa gahunda yamaze kwereka umugaragu we umurongo nuko ibintu biteye. Yagomba gukomeza igira ugari kagera i Beteri i Yeriko no kuri Yorodani kandi bavandimwe uwo ni wo murongo w'Imana. Dukene kwizera nk'uko Eliya, dukene kumenya kwiringira Imana muri iyi minsi iheruka, dukeneye gukomerera mu Mana, dukeneye kugira kwizera kutadohoka, dukeneye kugundira Imana kandi tukagumana ijambo ry'Imana mu mitima yacu tukarihagararaho nk'iryizewe nk'idashobora kuzijya na gatoya riyusanya n'uko ijuru ryariteguye. Ndetse Imana kuri y'umugoroba kugira ngo itugirire neza kandi duhe umugisha kandi tumurikishirize mu maso hayo. Reka mbasomere isomo risoza isomo riri mu ndirimbo za Salomo. Tusome isomo risoza mu ndirimbo za Salomo igice cya 8. Ndirimbo za Salomo igice cya 8. Umugaragu w'Imana yagombaga guherezwa n'Imana kujya muri Isiraheli agakora ibintu bamaze kutubwira. Icya mbere, yagombaga kwimika umwami w'Isiriya, akimika umwami w'Abisiraheli, akimika n'umuhanuzi ugomba kumusimbura. Kandi yagombaga kuva Horebu akongera agafata urugendo akagenda akagera muri Isiraheli kugira ngo yongere gutekereza ku bugingo bwe. Yagombaga kongera kubona umwanya w'igihe cy'ubutayu, ubutayu bujya busubiza abantu ku murongo w'Imana. Ubutayu bujya butuma abantu bongera haragahe Imana iha abantu kugira ngo bongere gutekereza ku bugingo bwabo. Niko byogende kugendekera n'umugaragu w'Imana Mose igihe yakurwaga mu iteraniro ry'Abisirayeli ngo azamuka umusozi wa Nebu yongera gutekereza ibihe byose byatambutse n'icyaha cye yakoze. Imana igeza ako gahe abantu kugira ngo ibazahure kandi bibutse amasezerano yayo. Indirimbo za Salomo igice cya 8 tugiye gusoma duhere ku murongo wa 5. Haranditswe ngo Uriya ninde uje uzamuka ava mu butayu
yegamiranye n'umukunzi we nakubyukije munsi y'umutapuwa aho niho nyoko yakuramukwaga ni koko uwakubyaye niho yakuramutswe unanshyire mu gituza cyawe mbe ikimenyetso unshyire mu gituza cyawe mbe ikimenyetso mbene ku kuboko kwawe nk'uko urukundo rukomeye nk'urupfu kandi fwe nirigondeka n'imwimba ibi byabwo ni nk'iby'umuriro ni nk'iby'umuriro n'umuriro rwose w'Uwiteka urukundo rukomeye nk'urupfu urukundo Imana yakunze abari mu isi rwakomeye cyane kandi Imana irashaka yuko yigarura ubwoko bwayo buri ahantu ushobora gutekereza neza kandi ijambo ry'Imana iratubwira ngo mwituze n'umubyiringiro ni Imana ishaka ko duherwa imbaraga kandi Eliya yabonye kugaye kituza n'ibyiringiro nyuma yo gucika intege no guhura n'Imana yongeye kubona andi mahirwe yo gutekereza kandi yongeye guhabwa n'umurongo w'umusozo kugira ngo asige mu mwanya we azamurwe mu ijuru Imana tuduhe umugisha kandi yongeye gutanga ihumure mu bitekerezo by'abantu benshi yongera kubakongera gutekereza neza no kwiringira Imana ubutayu umuntu burimo bumugwe neza yongera kwishyigiza ku Mana turi hafi gutaha Imana iduhe umugisha kandi dushoboze kwizera ijambo ryayo mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha kandi Uwiteka agumye kubahira muri byose y'isabato n'amatana azatubereye umugisha bizasoze dufashe ibyemezo byo kuba mu ruhande rw'Imana ibyo nabasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu reka rero dusenge Imana ugiye dusoza ikigisho cyacu. Data wa twese, Mana yacu turagushimye cyane uhabwa icyubahiro. Turagushimira ineza yawe nyinshi. Turagushimira ukuntu wita ku bana bawe niba bagize intege nkeya. Mana udushoboze kwizera ijambo ryawe. Udushoboze kugira ibyiringiro bikomeye mu mbaraga zawe z'ijambo ryawe ridashobora kunamuka cyangwa gutakara na gatoya kuko uri Imana ivuga itinde. Kandi natwe twatwetse urukundo rudasanzwe watanga Kristo kugira ngo apfe ku musaraba biduheshe kugira ibyiringiro. Kandi turakwinginze kugira ngo duhe kwizera nk'uko Eliya. Kandi kwari gushingiye mu byanditswe byera niko kwizera kw'abantu bawe bose. Kandi none bari bafite gusenga kutadohoka. Bari bakwizeye yuko ibyo wavuze uzabisohoza. Bari bazi yuko umugisha wawe ari ho natwe duhe kwizera gukomeye cyane muri ibihe biheruka. Yaho dutegura ubwami bwawe kandi natwe dutegura ingoma yawe. Urakoze mwami Uwiteka. Isiri gusubira inyuma cyane. Isiri kugenda itohoka rwose. N'ubwoko bwawe nuko bimeze. Wongere kuturamburira ikiganza cyawe. Kugira ngo uduhe umugisha nk'uko wabisezeranye nk'uko uhaye abisire mu gihe cyatambutse. Intege nke zabonetse zose. Utubabarire mwami Uwiteka. Uduhe umugisha rwose nk'uko wabisezeranye. Ngaho umugisha ubwoko bwawe. Uwo umugisha abantu bakurikije ijambo ryawe. Uwo umugisha bazakurikira. Abashyitsi batugenderaho umugisha. Kandi uduhe imyiteguro ishyitse. Tuzabane mu ijuru. Tubisabye Imana ko atameze mu bya Yesu. Amen.